Ariko muzehe, ubundi aha hantu hagarukira hehe? Dore kugera kuri kiriya giti, gutambika aha hose ubona hahinze imyumbati, na hariya urahabona. Kugera kuri hariya igihanda ndeba. N'inzu ngira ngo wayibonye. Ese muzehe, ni Aha hose. 3.5 miliyoni ndaguha. Ngwiki? 3.5 rwose. Sa muganga. Nga muzehe, iriya ntabwo ari inzu irimo, kariya kantu karashaje. Ariko se umurima wera, reba imyumbati irimo. Ariko muzehe, ntacyo, ariko mbere yo kukwishyura turabanza tujye kwa noteri, ni ukuzajya kwa noteri kwandikira. Icyangombwa cy'ubutaka gifite cyanditseho Kanyarutoki. Kikwanditseho? Nta wundi muntu rwose, ni Kanyarutoki. Hasi ubundi hari ahantu wancikira wowe? Nawe nagucikira. Tugende njye kukwishyura. Rero reka tugende dukore amasezerano. Ariko rero urangurira inzoga, dore uranampera. Gusa njyewe ujya unanze, ariko muzehe, harya ngo gushaka guhungisha umukobwa wawe? Nshaka umukobwa wanjye, abasore b'inaha bamereye nabi. Gusa njye ndahombye ko wajya kungurira agacupa, ariko reka nkubwire, nujya kugenda uzambwire ngo uherekeze. Nzakubwira. Ariko wahabonye neza? Nahabonye, ubwo hasigaye tugende rero. Tujye gukora amasezerano. Naza tukicarana. Ndabona umeze neza. Bite se igikoba? Ibyo. Amakuru se? Ni meza. Ko wicaye wenyine se mu kabari? Biranyura. Birakunyura, ariko uranyemereye ngiye twicarane, ngiye Kanyarutoki, nta kibazo mfite. Kandi ikirishijeho n'isake nayo barayizana turayisangira. Ariko abacoma bahabarira. Ese ibyo ni ibyo ucigatiye bwo turagushyira hasi? Aya. Nagurishije isambu. Wagize ute? Nagurishije isambu, dore aya ni amafaranga yanjye. Ni ku mana. Kuko ni amafaranga yanjye, amafaranga koko. Ehe, aya ni amafaranga, isambu yanjye nayigurishije. Zana ndebe. Ushaka kureba se? Koraho wumve, koraho neza wumve. Nzi njye nakoraho, mfite amaso atoboramo ibintu. Wese ushaka gufungura ukareba? Ngaho ndafungura urebe. Ikibazo se? Umuntu yanakubikira. Mbe nanakubikira. Oya, nta kibazo, ndibikira, ariko weho uranywa izo ushoboye. Kandi n'iyo sake niba wumva itari buduhaze ubwire, ndababwira bashyireho n'indi. Wayabonye igiko? Nayabonye. We ntugire ikibazo. Ni menshi cyane. Nagurishije isambu. Amakuru yagurishije isambu hano. Nagurishije isambu, kandi rero nashyirishijeho isake, ninaba ntoya ndababwira bashyireho indi, n'icyo kunywa uranywa icyo ushaka, ariko uranywa nanjye kukimara amafaranga. Ikibara amafaranga. Inki ngo pinki ngo pinki. Agakingirizo mu Kinyarwanda. Agakingirizo njye Kanyarutoki. None ko kugira guteze? Tukikingira sida n'izo nda zitateganyijwe. Sida? Njye Kanyarutoki. Sida se yaninyuka? Ahari inote sida irahunga. Reka nkwereke, reka mbe nguhaye ubureba udufoto twanjye, sibyo? Nanjye njye kwitunganya. Genda noneho unababwire bategure n'icyumba. N'icyumba turajyamo. Genda ubabwire bategure. N'ayo mafaranga nyine ugenda ureba ahantu uba uyashyize, ahantu uba uyashyize. Mubaye n'iyo telefone, hari umuntu ugiye guhamagara. Umuntu ugiye guhamagara? Ubwo ntabwo ari umugabo? Akareka, umugabo se, umugabo ukuruta ufite inote? Ngaho genda rero utegure neza. Naza nawe inkoko yabonetse, sibyo muzehe? Nta kibazo. Ubwo witonze ndaje. We, nta kibazo, ariko Mana urarema we. Hamwe no ku gafanta ke. Ariko ubundi uyu mukobwa ko mbona atinze? Ntiyarambwiye yarambwiye ngo agiye gutegura icyumba, ubundi azambwire tugende. Akajya kumureba da, akajya kureba niba ntabona aho yaba. Miliyoni zanjye we, miliyoni zanjye, miliyoni zanjye we, miliyoni zanjye. Wiki, miliyoni zawe se papa wabaye iki? Ngo ibiki? Mwana wa, nanyweye ikese yose ndenzaho n'isake, ariko miliyoni zanjye we, miliyoni zanjye. Agasakumira abahu miliyoni zawe papa, ubaye utazi nuko miliyoni isa, utazi nuko yandikwa, none ngo miliyoni zawe. Mwana wa, nagurishije inzu, ngurisha n'isambu, ariko igikobwa cyayantwaye miliyoni zanjye we. Aho ntiwatewe n'abadayimoni? Waretse nkaguhamagara abanyamasengesho bakagusengera. Iririre ese we, bagusengeye ntabwo wirirwa uri mu rutoki. Ngo iki papa? Nawe ngo iki? Abasore. Papa, ngo warambonye, ntawamenya, wasanga ari izo nzoga zagusindishije ziri kukuvugisha amagambo. Zijya kuryama bw'abanyamagambo. Mbona gata wicare. Ariko sha mukunda kubaha kweli. Okay, wicare. Mbona Ngira mu mutwe man, wamvuye hari droge zagusajije neza man, mvaho. Si ukunsaza. Ako buriya ubundi hari ikintu umaze iminsi nibaza. Harya ngo kuko buriya ufite umugabo? Cyangwa ni inkuru mbarirano? Yego, ndamufite, ariko na aderesi ntitwasezeranye. Ikindi n'uburyo njye nawe twahuye burasekeje. Enda rero, enda. Burasekeje. Hanyuma se ukamubwira ko ukora he, ukora iki? Twambaza ibibazo bw'ubucucu, azi ko nshinzwe isoko, amasoko yose muri VYS, kandi buriya yiga njye ngira n'ikarita ndayigendana. None se hari ikindi yazambaza? Icyapa ni uko abona cash, hari ikindi ubwo yazambaza iki kindi? Akira, ndakwemeye kabisa. Hanyuma ibindi, nabonye isoko Yego. ryo kujya tuvana abakobwa inaha tukabacuruza, tukabajyana muri Aziya. Nabonye isoko. Iyo ndumva ifatika, mbwira neza, ariko mupfa kumpemba neza, naho icyitwa kubareshya cyo ukindekere, iki cyo ndagishoboye, kuko indangare ziri hano hanze, oh, zimeze ngo rwose. Nkumi yanjye, Oya, ndakwemera cyane. vuga utankoraho. Agafaranga iwacu Umva, karuzuye. mu avance rero. Avance? Mu avance. Uhaye n'umwana twiganye ubaha mu cyariyo kanzaba, ariko njya guheraho. Wa, ibyo biroroshye. Avance ndaje nyigwe, ndaje ngo sinyire chèque, ugenda ujye gufata amafaranga, ariko Wowe nakubwiye mpa avance. Avance ndaje nyigwe, ngiye gusinyira Voilà. chèque, ugenda ufata amafaranga. Iyo ni deal. Noneho ikindi kandi, upfa kujya ubazana, ubizeza akazi keza, ubizeza buruse, urumva bazajya Nakubwiye ngo ibyo bindekere. Akira rero bana, buriya wowe kubona kera nkikubona, abonye ko tuzafatanya ibiraka. Deal, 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 jomba. Reka nze ngusinyire chèque, ujye kubera rotire, sibyo? Wowe nzanire, ariko se winkoraho, nzanire amafaranga. Ah. Chérie, reka ngushime rwose, warakoze wanguriye imodoka nziza. Ninjye ndabona numva nidunda rwose. Erega nanjye mba nikorera. Sha, ni byiza rwose pe, ariko sha, hari ikintu nibagiwe kukubwira. Ubu hasigaye harateye abantu bacuruza ibiyobyabwenge. Ndakwinginze ujye utaha kare, chérie, sibyo? Mwese by'ubwenge, njye nawe tuzahurira he? Erega menya Simbinywa, simbicuruza, tuzaba duhurira he? Erega menya ko ufite amafaranga, kandi bariya bantu bashaka n'amafaranga. Mwese ubwo bazaba bambaza iki koko? Numvise ko hari imikebe bita Karatune, acuruza ibiyobyabwenge kandi ngo abikuza no mu makampani. Ahubwo uzajya kubona no muri vice wanyejemo. Nawe sinzaba mpura he nabo? Sinywa ibiyobyabwenge, simbicuruza, nzamura he nabo? Bazaba bambaza iki? Erega chérie, menya ko ufite amafaranga, kandi baba bashaka abantu bafite amafaranga. Ikindi kandi, menye neza ko nanjye mba ngukeneye, ugomba kujya utaha kare. Sawa, ubwo nzajya ntaha kare, nta kibazo. Chérie, ariko hari ikindi kintu nandi gutekereza. Ikihe se kandi? Urabona tumaze kugira amafaranga, ni ukuri wanguriye imodoka nziza, nayo ndishimye. Dukwiye gutegura ibirori tugasezerana, nanjye abantu bakabona ko nibura ibintu bimeze neza. Ko tukagira gute? Tugasezerana. Dusezerana ibiki? Ese shaka, ubwo tuzabana tudasezeranye? Nye dusezerana ibiki? Nsobanurire. Tugasezerana nyine mu murenge, nibura tukereka n'abantu ko dukundanye. Era ibyo nta birimo. Ibyo gusezerana gendesha gake, byo gusezerana. None se chérie, urabona bizagenda bite? Ibiki se? Ntabwo tubanye neza? Ntabwo dukundanye? Turakundanye. Mbese gusezerana ni ngombwa? Gusezerana Ariko ni ikimenyetso gitifu cyereka azaza twubakire se? Ariko abantu nibura nabo ubwabo babona Abantu ariko urukundo zaza dufitanye. twubakiye ku bantu. Ariko chérie, jya wumva ibyo nkubwira, rega ni ukuri. Umva, ibintu byo gusezerana ubyibagirwe. Si Wakwihanganye ko tukazasezerana? Era, ariko dusezerana ibiki? Chérie, rwose ndi kumva njyewe mwana. Mbabarije, ibintu byo gusezerana byibagirwe. Ndumva n'imvura ikwereka cyane ngo gusezerana. Uragiye.